Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushimiye Imana muri iki gitondo ko yatugiriye neza, ko yabanye natwe, n'ishimwe rikomeye muri iki gitondo, ni ya masaha y'i saa kenda tuba turiho dusenga, turiho tuvugana n'Imana. Nkwifurije kubana n'Imana, nkwifurije kuguma muri Kristo Yesu, nkwifurije agakiza gaturuka ku Mana kabe mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Igitondo cyiza cy'umugisha, igitondo cyiza cy'amahoro, yo iduha kuramuka, yo iduha kunezerwa, yo iduha kwambara tukaberwa, yo iduha kuba mu bumana, iyo turayishimiye muri iki gitondo, turayishimiye ko iyo byose ibikora ku buzima bwacu. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, mbashimiye uburyo mudukurikirana kuri Dufite Imana TV, ijambo murihereza abandi nabo bakaryumva, Imana yo mu ijuru mwebwe mubikora ibahe umugisha kandi ikomeze ibiteho mu izina rya Yesu. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko Imana yakurinze, Imana yandinze, ni ishimwe rikomeye. Imana mu izina rya Yesu, turagushimiye kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, uri Imana nziza, uri Imana y'amahoro, turagushimiye ko hari ingabo nyinshi zapfuye ku bwacu, ushimwe uhabwe icyubahiro, turagushimye wowe uturinda, turagushimye wowe utubera amaso, ishimwe n'icyubahiro no gukomera bibe ibyawe. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Petero wa mbere, ibice ni bibiri, turasoma duhereye ku murongo wa kane. Haravuga ngo nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe, ibi ry'igiciro cyinshi, namwe nimwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo, kuko byanditswe harimo aya magambo ngo dore nshyize muri Siyoni ibuye rikomeza imfuruka, ryatoranijwe kandi ry'igiciro cyinshi, kandi uryizera ntazakorwa n'isoni. Nuko rero mwebwe ubwo mwizeye muzi ko ari iby'igiciro cyinshi koko, naho kubanga kwizera ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka. Amen, haleluya. Ni ibuye risitaza n'urutare rugwisha, basitara ku ijambo ry'Imana ntibaryumvire kandi aribo ryagenewe. Ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe n'abatambyi b'ubwami n'ishyanga ryera ry'Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye. Haleluya, haleluya. Dushima Imana kubw'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nimumwegere niwe buye rizima. Imana ishimwe. Ibuye rigereranywa na Kristo, Yesu ashimwe. Kwegera Kristo ni iby'agaciro kenshi, kwegera Imana ni iby'agaciro kenshi. Ijambo ry'Imana riravuze ngo nimumwegere niwe buye rizima, ngo ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranyijwe. Reka nkubwire, Kristo yaranzwe, Kristo yarababajwe, ababarizwa ku bwanjye, ababarizwa ku bwawe. Imana ishimwe. Ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo nimumwegere niwe buye rizima. Mwene data, urasabwa kwegera Imana, urasabwa kuba mu bihe byo kwegera Imana, urasabwa kuba mu bihe byo kubana n'Imana. Imana ishimwe. Umuntu wegereye Kristo abona amahoro, umuntu wegereye Kristo abona ibyishimo, umuntu wegereye Kristo abona amahoro isi itamuha. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nimumwegere. Imana ishimwe. Ngo niwe buye rizima, ngo ryanzwe n'abantu, ngo ariko ku Mana ryaratoranijwe, ngo basitara ku ijambo ry'Imana, ngo bakaryirengagiza, ngo aribo ryagenewe. Imana ishimwe. Reka nkubwire, ijambo ry'Imana ni ijambo rikomeye, ni ijambo rizima ryubaka umuntu, ngo ariko abantu benshi bararyirengagiza, abantu benshi ntibashaka kuryumva, abantu benshi ntibashaka kumva icyo Imana ivugana nabo, ngo basitara ku ijambo ry'Imana, ngo bakaryirengagiza. Imana ishimwe. Imana iravugana nawe, ariko kugira ngo ubyumve, ariko kugira ngo ubikurure, Bikanga. Reka nkubwire uko Kirisito yari ari na n'uyu munsi niko akiri. Reka nkubwire mwene data, ntabwo yigeze ahinduka. Kirisito ntabwo yigeze ahinduka. Uko akora, uko akiza uburwayi, ntabwo yigeze ahinduka. Na n'uyu munsi aracyakiza uburwayi, na n'uyu munsi aracyahembura, na n'uyu munsi aracyatanga akazi, na n'uyu munsi. Haleluya, haleluya! Ijambo ry'Imana avuga ngo nimumwegere, ngo niwe buye rizima, ngo ryanzwe n'aba bantu, ngo ariko ku Mana ryaratoranijwe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Egera Imana, Imana ikugirire neza. Egera Imana, Imana ibane nawe. Egera Imana, haleluya! Ijambo ry'Imana rikubera inkomezi umutima wawe. Nibwo buhanuzi butavangiye, nibwo buhanuzi buzima. Imana ishimwe. Imana iri kugusaba ngo mwegere, niwe buye rizima. Imana ishimwe. Ngo muri ishyanga ryera, ngo ryatoranijwe, haleluya. Ngo basitara ku ijambo ry'Imana, ngo bakaryirengagiza. Hari byinshi Imana igufitiye mwene data. Urasabwa kutirengagiza ibyo Imana ivugana nawe, urasabwa kutirengagiza ibyo Imana ikubwira, kuko Imana igiye gukorana nawe, kuko Imana igiye kubana nawe. Ijambo ry'Imana ngo numwegera, haleluya, Kirisito arabana nawe, Kirisito arakugirira neza. Iki cyumweru kikubera icyumweru cyiza cy'umugisha. Ukomeze ubane n'Imana, ukomeze uyegere, nayo irakwegera. Nukomeza kubana nayo, nayo irabana nawe. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ijambo riravuze ngo ntitukwegere, ngo niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ngo ariko ku Mana byaratoranijwe. Reka ugire neza uyu mwene data, umuhe umugisha kuko agiye kukwegera, umuhe umugisha kuko agiye kubana nawe, umuhe umugisha kuko agiye kukwegera, umwambike imbaraga muri byose, mu izina rya Yesu, amen.